ku bantu mukunda filime ndabizi ko benshi mwabonye yitwa Prison Break cyangwa se gushwanyaguza gereza warangiza ukayituruka ugacika. Yari filime yakinwe n'Abanyamerika isokera mu ruganda rwa Hollywood. Ni filime yakinwe n'umustar yitwa Michael Scofield uzwi cyane nk'umutinganyi. Uyu Michael Scofield yemeye kwinjira muri gereza nta cyane ikintu na kimwe afite ari ukugira ngo afunguze mukuru we witwaga Melrose. Mwabonye abandi bastari benshi cyane nka T-Banga, Sikle ndetse n'abandi benshi cyane. Ko Michael Scofield yakinye Prison Break ari ukugira ngo afunguze mukuru wiwe kuki undi yashaka kumukura muri gereza? Ubundi gereza ni iki? Ese ni muri gereza ubundi hari ubuzima bwiza bubamo? Murakaza neza kuri Saliim TV One. Aka ika kanya kacu ka top 10 amuri aka kanya tugiye kubagezaho gereza 10 za mbere mbi ku rwego rw'isi. Ni inkuru nasomye ku kinyamakuru cyitwa tako.com ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12 uyu mwaka turimo. Iracyari Saliim TV One. Nk'ibisanzwe tugiye guhera ku mwanya wa 10 tujya ku mwanya wa mbere. Gereza dusanga ku mwanya wa 10 yitwa Guantanamo Bay tuyisanga mu gihugu cya Cuba. Iyi ni gereza yafunguwe n'Abanyamerika mu mwaka w'2002 bayifungurira mu burasirazuba bwa Cuba. Iyi gereza yari ifunguye kugira ngo igifungirwamo imfungwa z'abatalibani kubera ibyaha bari bakurikiranyweho bari bakoze mu gihugu cya Amerika. Icyo gihe perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwaga Barack Obama hafungurwa ino gereza yari yizeje abantu ko iyi gereza nimara gufunga izo mfungwa z'abatalibani izahita ifungwa burundu akwini gafunga nizo mfungwa nazo zirimo. Gusana n'uyu munsi iyo gereza iracyakora iracyafunguye mu magambo make. Ubu aka kanya tuvugana iyo gereza ifungiwemo imfungwa zigera ku 150 kubera ukuntu izo mfungwa zibaye mu buzima bubi zikubitwa zikoreshwa imirimo y'agahato zitabona ibyo kurya bihagije ndetse zitarwara ngo zivuzwe. Ibyo bituma Guantanamo Bay iza ku mwanya wa 10 muri gereza mbi ku rwego rw'isi. Ku mwanya wa 9 tuhasanga gereza yitwa San Quentin State Prison. Ni gereza dusanga mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika iherereye muri Leta ya California. Iyi ifatwa nka gereza ya mbere ishaje ku rwego rw'isi kandi ni gereza yafungiwemo abastari benshi cyane harimo nk'uyu bita Scott Peterson, Charles Manson, Silan. Aba bafungiwe muri gereza kubera kuba bakurikiranyweho kwica Robert F. Kennedy. Iyi gereza kandi bivugwa ko abantu bafungiwemo bababazwa bagakorerwa ihohoterwa ndetse bagakubitwa bakicishwa inzara ndetse kandi bakongera bakavuga ko iyi gereza ifite icyumba kiba kirimo gaze bashobora gushyiramo umuntu akaba yapfiramo akicwa nyine n'izi gaze. Ku mwanya wa 8 tuhasanga gereza yitwa Tellhot. Iyi gereza dusanga mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi ni gereza irinzwe cyane ku buryo bukabije kuko impande n'impande haba hari abajepe babiteguye kurasa uwo ari we wese wabasha gucika gereza. Aha kandi bivugwa ko byibuze umuntu wese uba ufungiwe muri ino gereza aba afite akumba ke aka gato cyane kitwa sere. Sere ni iki? Iyo umuntu avuze sere muri gereza akaba ari akumba gato cyane umuntu ajyamo agahagararamo gusa atabasha kwinyagambura atabasha kwicara cyangwa se ngo abashe kuryama. Niba bagushyizemo uhagaze urakomeza nyine uhagarare bivuga ko akumba bakagushyiramo mbere yuko kuba kujyana kukwica. Ku mwanya wa 7 tuhasanga gereza yitwa Rasabaneta Prison. Iyi ni gereza dusanga mu gihugu cya Venezuela. Igituma iyi gereza iza ku mwanya wa 7 ngo ni uko ifite ubushobozi bwo gufungwamo imfungwa 700 zonyine ariko magingo angaya ifungiyemo imfungwa zigera ku 370. Ni ukuvuga ko abantu barimo ari benshi cyane batabona ukuntu baryama cyangwa se babona ukuntu binyagambura bahora bahagaze kubera ubwinshi bwabo kandi ari ntoya. Bivugwa ko hahoramo imirwano itagirangira barwanira umwanya nyine wo guhagararamo. Ni ukuvuga ko nyine badafite imbaraga bapfiramo. Sibyo gusa kandi bivuga ino gereza ya Sabaneta iri mu gihugu cya Venezuela bivugwa ko imfungwa ziba zifite imbaraga ndetse n'amafaranga
zitanga ruswa zikahereza abarinzi ba gereza maze zikabafasha gukora imirimo imwe n'imwe. Ni ukuvuga ko niba hari igihano bagomba gukora, ufite amafaranga yatanga wowe ugafatwa neza ukarindwa ukaba nk'umwami nyine. Gereza dusanga ku mwanya wa gatandatu yitwa Diyarbakir Prison, iri mu gihugu cya Turikiya. Iyi abenshi bayigereranya n'umwobo ugana ikuzimu, kubera ibintu byinshi biberamo ino gereza, harimo kubabaza abantu bafungiyemo, kubatoteza, kubatuka, kubakoresha imirimo y'agahato, gutuma batabona uburenganzira bwabo. Ibi bigatuma abantu benshi bapfa biyahuye kubera nyine ubuzima baba babaye muri ino gereza. Ku mwanya wa gatanu tuhasanga gereza yitwa Mendoza, iyi ni gereza dusanga mu gihugu cya Argentine. Iyi gereza bivugwa ko ifungiyemo abantu benshi bikubye inshuro eshatu ugereranyije n'abakagiyemo. Ibi bivuze iki? Bivuze ko niba ifite ubushobozi bwo gufunga abantu igihumbi, byibuze ifungiyemo abantu ibihumbi bitatu. Uvuga ko ahantu hakagiye umuntu umwe hashyirwa abantu batatu. Iyi gereza kandi ngo igiye irimo utwumba duto dutoya, akumba ka metero enye kuri enye, kakaba gafungiyemo abantu bagera muri batanu. Ni ukuvuga ko nyine batabona uburyo binyagambura n'umwuka uri mukeya. Si ibyo gusa bivugwa muri ino gereza, kuko bivugwa ko nta suku babagirira, ntibabahereza ibintu byo kogeramo, maze ugasanga imfungwa zari ziyaranja zikogera amacupa ya plastike. Ikindi giteye ubwoba ni uko ngo iyo umuntu arwaye atajya abonana na muganga, ahubwo ahura na muganga ari uko yamaze gupfa. Ni ukuvuga ko nyine ahura na muganga agiye gukora autopsy agira ngo arebe icyamwishe. Autopsy ni ikizami bakorera umuntu wapfuye kugira ngo bamenye ngo yishwe n'iki, ni igiki cyamuhitanye. Aba nabo bahura na muganga ari uko nyine bagiye gukorerwa autopsy. Ku mwanya wa kane tuhasanga gereza yitwa Rikers Island Prison, igeza dusanga mu gihugu cya Leta Zunze za Amerika. Anga usanga ngo hari ruswa iteye ubwoba cyane, aho imfungwa zihereza ababarinda bakabahereza ruswa, bakaba babagaburira ibiryo byinshi kurusha utayatanze. Akandi ngo bakoreshwa imirimo y'agahato, harimo guhohoterwa ndetse no gukorerwa ibintu bibi, kuko ngo usanga harimo n'ubutinganyi. Kubera ibyo bibazo byose bihari, ibitabo byinshi byasohotse bivuga ko abantu bafungiwe muri ino gereza ya Rikers Island bagize ibibazo byo mu mutwe, cyo bakunze kwita mental health disease. Ni izihe gereza eshatu za mbere mbi ku rwego rw'isi? Tuzisanga mu bihe bihugu? Zifite iki? Zafungiwemo bande? Kuki ziza ku mwanya wa mbere? Ubundi habera mu iki? Iracyari Saliim TV 1. Ku mwanya wa gatatu tuhasanga gereza yitwa United States Penitentiary Administrative Maximum Facility ADX, gereza dusanga mu gihugu cya Leta Zunze za Amerika. Ni gereza yafunguwe mu mwaka w'igihumbi 1994. Gereza bivugwa ko ariyo irinzwe cyane kugeza magingo aya ngaya mu gihugu cya Leta Zunze za Amerika. Kuko iyo wenda kugera kuri iyo gereza muri metero nka 30 utangira kubona abarinzi bayo babiteguye kuraso wari wese wagerageza gucika ino gereza. Iyi gereza kandi ifungiyemo abicanyi kabuhariwe, abasiriyo kira n'abatera abantu ubwoba. Ingero z'abantu bafungiwemo nkuni nkuru Claude Ramizi Youssef azira guturitsa World Trade Center mu mwaka w'igihumbi 1993. Ku mwanya wa kabiri tuhasanga gereza yitwa Camp 2022 Prison, ni gereza dusanga mu gihugu cya Koreya y'Amajyaruguru. Iyi ni gereza bivugwa ko ifungiyemo abantu bagera ku 50,000, baba abagore, abagabo ndetse n'abana. Impamvu iyi gereza ifunga abagore, abagabo n'aba ifungiyemo abagore, abagabo n'abana, ngo ni ukubera ko muri iki gihugu cya Koreya iyo umuntu umwe akoze icyaha bahana famiye yose. Bivuze ko nimba ngenga kuri cyaha cyangiza kikamama, baranjyana, batwara umugore wanjye ndetse batware n'abana banjye, batujyane muri gereza imwe. Bivuga ko abantu bafungiye mwahangaha
batotezwa cyane bagakubitwa bagakoreshwa imirimo y'agahato ndetse nibabone n'ibyo bihagije kuko ngo usanga abantu benshi baratangiye kurwara indwara ziterwa n'umirire mibi. Gereza dusanga ku mwanya wa mbere ni gereza dusanga ku mugabane wa Afurika. Gereza ifungiwemo abantu benshi bagera ku 2007 kandi nyamara ifite ubushobozi bwo gufungirwamo abantu 400 bonyine. Kubera ubwinshi bw'abantu bafungiyemo kandi idafite ubushobozi bwo kubakira, usanga abafungiyemo bahora bahagaze maze ugasanga ibirenge byabo byarabyimbye kubera nyine batajya babura umwanya wo kuruhuka. Nukwirwa bahagaze bakarara bahagaze. Nawe ibaze ahantu hajya abantu 400 hakajyamo abantu 2007. Nukuvuga ko byibuze ahantu hakagiye umuntu umwe bashyira abantu bagera muri 15. Iki ni ikibazo gikomeye cyane ndetse byanatumye WHO ihagurukira iki kibazo. United States Penitentiary Camp 2022. Kuko byibuze ngo utaragera kuri iyo gereza. Nizegereza mbi. Nukuvuga ko nimba ngiye nkakora icyaha, Ini amategeko akacika mama rwandwara za shoroko kwa shoroko. Tubashimye kumwe kuri TV1. Tubashimye kumwe kuri cyangwa cyacu.